ibyiriwe ku mihanda ushobora kuba wamaze kumenya rezilita zavuye mu matora ariko se wabashije kumenya icyo buri mukandida wese abitekerezaho mbese bafite ayahe marangamutima nyuma yo gutsinda no gutsindwa kuri bamwe imvamutima ku bakandida perezida nyuma yo gutangazwa ibyavuye mu matora ku wa mbere tariki ya 15 z'ukwa karindwi 2024 ku isaha ya saa yine z'umugoroba perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora madamu Oda Gasinzigwa yatangarije abanyarwanda imibare y'ibanze yavuye mu matora yabaye tariki ya 15 nyakanga ku banyarwanda bo mu mahanga no ku wa 15 ku banyarwanda b'imbere mu gihugu umuyobozi wa komisiyo y'igihugu y'amatora yatangaje ko umukandida watanzwe n'ishyaka FPR Inkotanyi ariwe nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame yatorewe indi manda ye ya kane izamara imyaka 5 afite amanota 99 n'ibice 15 byose ku ijana Frank Habineza wa Green Party yagize amanota 0.53 naho Philippe Mpayimana umukandida wigenga yagize amanota 0.32 nyuma yo gutangaza amanota irusororo ku ntare arena byari bicika ku banyamuryango ba FPR Inkotanyi n'umukandida wabo nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame mu byishimo byinshi perezida yashimiye abari bateraniye aho ndetse ashimira abanyarwanda bose ku cyizere bongeye kumugirira yashimiye kandi imitwe ya politike yifatanyije na FPR Inkotanyi mu gushyigikira umukandida ndahera kuri mwe mbashimire ukuntu mwatubaye hafi muri byose ndetse ikibanze nkabaye hafi cyane mu guca urubanza urunguru twabwirwaga hanyuma nyuze muri mwe nanone ndashimira abanyagihugu bose yashimiye kandi umuryango we ahubwira ko umubera akabanda ngira ngo nshimire umuryango wanjye turi kumwe hano tuba turi kumwe igihe cyose yongeye kandi gushimira abahanzi hari abahanzi rero twagendanye hari urubyiruko sinabona uko mbisobanura ndabashimiye cyane bamwe mu bahanzi babyinanye intsinzi na perezida harimo Bruce Melody, Juno Kizigenza, Kenny Sol, Chris Easy, Kevin Kadi na Washard Perezida Kagame akaba agiye kuyobora indi manda ye ya kane ubwo yatangiye kuyobora u Rwanda mu mwaka w'2000 asimbuye Pasiteri Mbizi Mungu wari weguye ino manda ntabwo izamara imyaka 7 nk'izindi manda zose zashize iyi ngiyi ikaba izamara imyaka 5 kandi akaba yemerewe kwiyamamariza indi manda kugeza muri 2034 Dr. Frank Habineza mu gahinda kenshi ntiyavuze byinshi ku manota yagize gusa yifurije Perezida Kagame amahirwe masa ashimira na komisiyo y'amatora abanyamakuru nabo birinze kumubaza ibibazo byinshi dore ko yari ari mu gahinda Rwanda nyuma kazi ukanya agashize tumaze kubona mvuye mu matora by'agateganyo yatangaje na komisiyo y'igihugu y'amatora kugira ngo itangaze ko tubyakiriye kandi ko bahaye ishimwe cyangwa se felicitation ko bimaze kugaragaza ko nyakubahwa Kagame Paul abonye amajwi menshi kuturusha so tumuhaye felicitation murakoze cyane
Philippe Mpayimana umukandida wigenga we n'umuryango we ku isaha yo gutangaza amanota bari bateraniye muri Hotel Tedomir yabwiye itangazamakuru ko akomeza gutegereza andi manota ya nyuma kuko ayatangajwe ari ayibanze. Yashimiye abamubaye hafi kandi icyo yifuza ari uko Abanyarwanda bareba icyerekezo cya demokarasi aho kiganisha kandi ko azaharanira kwerekana icyo ashoboye mu gukorera igihugu cyacu kandi urugendo rwo rwa politike aracyarukomeje. Buriya ndi kimwe n'abandi Banyarwanda bose dutegereje kumenya bivuye mu matora byuzuye bisesuye. Ibi baratubwira ko ari agateganyo. Mu by'ukuri ntabwo jyewe nagira icyo mbivugaho kuko icyo Abanyarwanda bashaka abasesenguzi nimwe muzadufasha kukivuga. Ni ukuvuga ko icyo nifuzaga ni uko Abanyarwanda bagira uruhare mu gushyiraho ubuyobozi bwabo. Ibijyanye n'umubare w'amajwi ndetse n'umubare w'abazaga muri kampeni zanjye ntago mbitindaho. Ikingenzi ni uko twebwe turi Abanyarwanda bashoboye gutanga uruhare mu buyobozi nkaba kuba yenda amajwi yagabanuka ugereranije nayo nagize nko mu kwiyamamaza kw'imyaka 7 ishize. Abanyarwanda bagira umutima hamwe ntago bigaragaza ko ubushobozi bwanjye bwagabanutse. Icyiza nifuza ni uko ahubwo Abanyarwanda bareba icyerekezo cya demokarasi aho kiganisha hanyuma baba ari byo bemeje tukabigenda mu gutyo. Urugendo rwawe muri politiki rurakomeza kuko mu bihe bishize wavugaga ko muri 2017 aribwo wari ukinjira muri politiki, ubu ngubu umaze imyaka hafi 7. Urugendo rwawe muri politiki rurasobanura gute nyuma yo kubona aya majwi? Ni nk'uko nabisobanura ngira ngo Abanyarwanda bashyire umutima hamwe turashoboye. Abanyarwanda turashoboye. Igihe bizaba ngombwa bategereje gushyiraho ubuyobozi bushyashya, umuyobozi usimbura uriho, ntibazirirwe bagira impungenge. Twarabyerekanye bihagije. Nibarebera mu manota bashobora kugira ngo nta wundi munyarwanda ushoboye uhari. Icyo nifuza ni uko igihe cyose bazansaba baba abazaba bandushije amajwi, baba n'abaturage ubwabo bazaba bahisemo mu bundi buryo, jyewe nzaharanira igihe cyose kwerekana icyo nshoboye mu gukorera igihugu cyacu. Mu izina rya Komisiyo y'Igihugu y'Amatora, Madame Oda Gasinzigwa, Perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora, yashimiye Abanyarwanda bose kubwitabire bushimishije, aho imibare y'agateganyo ingana na 7,760,864 ku Banyarwanda bari kuri lisite y'itora bangana na 9,071,557 bangana na 98% yatangaje ko tariki ya 20 z'ukwezi kwa 7, 2024 hazatangajwe amajwi yose muri rusange ku buryo bwa burundu. Amajwi atangazwa tariki ya 27 z'ukwezi kwa 7, 2024. Reka dutegereze turebe amajwi ya nyayo. Ariko bidasubizwaho, ubu ngubu uwatsinze amatora ni Perezida wa Repubulika Paul Kagame, umukandida wa FPR Inkotanyi. Ibi nibyo byiriwe ku mihanda.